Nagiye kwifuriza kugubwa neza uri kumwe natwe kugira ngo tuganire dusangire amakuru atandukanye ariko urabizi ko hari ingingo tuba turi bwibande uyu munsi rero hari hategerejwe ibiganiro ahantu hitwa Jeddah ni ibiganiro bije nyuma y'ibindi biganiro byabaye mu matariki ya 10 y'uku kwezi kwezi kwa kabiri gushize ubwo intumwa z'abanyamerika zahuriraga n'intumwa z'abarusiya mu mujyi witwa Riyadh no mujyi mukuru wa Arabia Saudite. Ibiganiro by'uyu munsi byo birahuza intumwa noneho za Ukraine ndetse n'intumwa cyangwa se byahuje intumwa za Ukraine n'intumwa za leta zunze ubumwe za Amerika. Byo byabereye ahitwa Jeddah. Ibiganiro biratandukanye. Reka mbanze nkubwire yuko mu biganiro biheruka kuba ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kabiri nanone muri White House byagarutse cyane ku byo Donald Trump yifuzaga, aho uyu mugabo Volodymyr Zelensky perezida wa Ukraine yaje muri White House na delegation ye, ariko we yinjiye muri Oval cyangwa se mu biro oval ya Donald Trump baganira ku bintu byibandaga kuba leta z'ubumwe za Amerika zisa naho zamutegekaga gusinya ku masezerano yibanda ku mabuye y'agaciro. Amabuye y'agaciro aragaruka kuri miliyari zigera kuri 500 leta z'ubumwe za Amerika zasabaga Volodymyr Zelensky ko igihugu cye kigomba kuyizishyura leta zunze ubumwe za Amerika kuko ariyo ngengo y'imari y'ubufasha cyangwa se y'inguzanyo uko wabyita kose, amafaranga leta z'ubumwe za Amerika zahaye Ukraine kugira ngo ihangane na leta n'abarusiya. Ariko byari ngombwa yuko Volodymyr Zelensky avuga ati ayo mafaranga sinyemera, ati harimo gukabya, birangira bafungiye kuri miliyari 350. Izo miliyari 350 Donald Trump yaravuga ati nta kibazo nazo kubera ko ntazo ufite mu burasirazuba bw'igihugu cyawe, mu bice turi buze kurebaho hariyo amabuye y'agaciro. Ayo mabuye y'agaciro niyo nshaka kugira ngo uze kunyishyura mu mabuye y'agaciro. Ibuye ry'agaciro rimwe Donald Trump agomba kuba tsimbarayeho ni ibuye ry'agaciro ryitwa lithium. Lithium ni ibuye ryirabura rikoreshwa mu gukora amabatterie, byumvikana ko riba rikenewe mu kubaka yaba ibyogajuru, yaba imodoka zikoreshwa mu mashanyarazi, yaba se amamashini ya laptops n'izindi gadgets watekereza, amatelefone, utuntu twose watekereza dukenera batterie, iyi lithium ibikenewe cyane. Iki gihugu rero cya Ukraine ni kimwe mu bihugu bikungahaye kuri iryo buye, ndetse wanavuga yuko mu Burayi bwose ahangaha hariyo reserve ikomeye harimo n'ataratangira gucukurwa. Aka kanya rero i Jeddah mu gicamunsi cy'uyu munsi ku itariki ya 11 niho habereye inama, ariko iyi nama yitabiriwe n'abantu basa naho batandukanye n'abari bitabiriye ibiganiro ubundi byari byahuje intumwa z'abanyamerika ndetse n'intumwa zo muri Kremlin cyangwa se mu Burusiya. Mbere na mbere umuntu witwa Kate Kellogg ubundi ni intumwa yihariye ya Donald Trump muri bibazo bya Ukraine n'Uburusiya. Yari iri muri bya biganiro byo muri Riyadh, ariko mu biganiro by'ubushize byabaye ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa kabiri byabereye i Riyadh, harimo uyu mugabo witwa Kate Kellogg, akaba envoyé spécial cyangwa se special envoy wa Donald Trump mu bibazo bya leta zunze ubumwe za Amerika na Ukraine cyangwa se mu bibazo by'Uburusiya na Ukraine. Yari ari mu biganiro, ariko mu biganiro by'uyu munsi abarusiya bahise bareklama yuko amagambo yavugaga cyangwa se ibitekerezo yagaragazaga i Riyadh byerekanaga yuko ngo ashobora kuba ashyigikiye cyane Ukraine. Bari basabye rero ko White House itakongera kumwohereza muri delegation igomba kujyayo uyu munsi. Hanyuma undi witwa Steve Witkoff nawe yari yaratoranyijwe nk'umunegosiateur cyangwa se nk'umwe mu bantu bagomba kujya mu biganiro by'ubwumvikane. Trump niwe wari wamushyizeho, ariko nanone nubwo bwose yavugaga ati uyu nguyu yampagararira ku bigendanye n'ibiganiro, nubwo bwose Marco Rubio ariwe wagiye yamuhagarariye, yavuga ati
byaba byiza bajyanye, ariko byarangiye White House nayo ivuze ko uyu mugabo yabaretse kujya muri ibi biganiro, ariko wenda akazajya mu bindi biganiro bizabera muri Moscow ku itariki ya 13 bigomba gukurikira ibingibi turi kuvugaho. Undi muntu nababwira n'uyu Witkoff we yari yagiye muri Jeddah muri Arabia Saudite, n'ubu ngubu ni yari, ariko agenda bizwi neza ko atari buze kuparticipa muri ibi biganiro, ahubwo ko we ari buze kwibanda ku kubonana n'umwami wa Arabia Saudite, nayo kuvuga ngo ni president. Arabia Saudite yoborwa n'umwami witwa Mohammed Ben Zayed Al Nahyan, ni umwami wa Arabia Saudite. Ibyo bari buganireho ntabwo bizwi neza, ariko ikigaragara ni ukwibaza ngo ese ibi biganiro noneho byari birimo iki. Igihari nuko nyuma y'itariki ya 28 z'ukwezi kwa kabiri nibwo Volodymyr Zelensky yasohowe muri White House nabi cyane, nyuma yo gusuzugurwa bigaragara, aho nicyo kiganiro cya mbere cyari kigaragayemo abakuru b'ibihugu bibiri bari kuganira, hanyuma hakazajya havugiramo undi muntu ku ruhande ari we vice president cyangwa se uyu mugabo ni vice president Vance wari wicaye ku ruhande, akazajya abwira Zelensky ati ariko wa mugabo we nta nubwo uri kubona ko turi kukugirira impuhwe, ntabwo uri kubona yuko turi kurusha gukunda abanya-Ukraine, turashaka ko intambara ihagarara, wowe utsimbaraye ngo intambara ikomeze. Ibyo bintu ni biki? Ibyo rero nyuma y'ibyabaye uyu mugabo yikojeje mu Burayi muri icyo cyumweru. Ibyo byari byarabaye ku wa gatanu, ku cyumweru yikoze i Burayi, ahura n'ibihugu byageraga kuri 26 by'abanyaburayi byari bihagarariwe, baramubwira bati kujya inyuma, turaguha intwaro. Yemwe icyo gihe twari babwiye ko n'abongereza bahise batanga intwaro zari zihagaze hafi miliyari 2 z'amayero, ariko izo ntwaro mu gihe zerekezaga muri Ukraine, ku munsi wakurikiyeho indege z'Abarusiya, ibisasu by'Abarusiya byahise birasa ubwato bwari butwaye izi ntwaro zari zigenewe Ukraine, biburizwamo bityo. Ariko Ubufaransa n'ibindi bihugu byo mu Burayi bo bakomeza kuvuga bati tugomba kugwa inyuma ya Ukraine cyangwa se gufasha Ukraine. Ibi biganiro nyuma yaho bitandukanye nuko ubundi abanyaburayi bari babyiteze, bari bazi ko wenda uyu mugabo niba mubwira yuko bari buze kumuha ubufasha bwo gukomeza intambara, ari buze gutera imugongo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko abitekerejeho neza aravuga ati ibintu nta mahoro nabigiriramo Leta Zunze Ubumwe za Amerika tutumvikanye. Nibwo yatangiye kwandika amabaruwa, bivuga ko White House yakiriye amabaruwa menshi mbere yuko yemera kongera guhura na delegation y'abanya-Ukraine. Ayo mabaruwa rero yatanze umusaruro nyuma yaho Donald Trump avuze ati uyu mugabo natemera ko tuganira ngo asinye amasezerano twifuza y'amabuye y'agaciro yo muri Ukraine, nawe agomba no guhita yegura, kubera ko bari batangiye kuzana amadosiye y'ibitaragenze neza, dosiye z'uburyo nawe yakoze zamaguye, akarashisha ibisasu bari baramuhaye mu bufasha, akabirashisha muri Polonye, ibindi akaba yarabikoresheje arasa ambasade z'abanyaburayi ziri Kiev kugira ngo abigereke ku Burusiya, kugira ngo abanyaburayi cyangwa se OTAN muri rusange yumva ishishikariye guhitiza gufasha ingabo za Ukraine mu ntambara yeruye. Ariko siko byagenze. Nyuma y'ibyo byose, nyuma yo kubona yuko ari kurushywa n'ubusa, byarangiye asabye ati mwambabariye tukongera tukavugana. Babiryeyi Trump aravuga ati sinzongera ngiye kuvugana nawe ku bintu, iyo mvuganye n'umuntu nikumvikane ntabwo twongera kubona. Ati se mwambabariye basi nkohereza delegation ngiye ntanarimo, basi mukavugana n'abantu banjye. Ibi byo nyuma bamubwira bati tuzabyigaho, bageza barabyemera, bapanga iyi nama yo kuri itariki ya 11 i Jeddah. Ariko uyu mugabo n'ubwo bwose twababwiye yuko yasabye ko ataba muri ibi biganiro, koko nta uri muri ibi biganiro. N'ikimenyimenyi we yageze muri Jeddah ku munsi w'ejo, yageze muri Arabia Saudite, abanza no kubonana na MBS ni Mohammed bin Salman, ni igikomangoma cy'ubwami bwa Arabia Saudite, nawe bisa naho ayobora iki gihugu. Iyo yemeje ibintu papa we nubwo ari umwami, ubwo baba babyumvikanaho nyine, ubwo kiba cyemejwe.
hanyuma rero ahangaha ijeda baraganira ku biki, ibyitwa treve cyangwa se ibyo Ukraine isaba. Mbere na mbere yaje yiteguye yuko igomba gusinya ko amabuye y'agaciro ya Ukraine agomba guhabwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya mabuye y'agaciro turi kuvuga arangana iki? N'amabuye wavuga gute ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishishikariye? Reka mbanze nkubwire yuko araturuka kuri wa mwenda, ariko hano ngomba kubanza kukubwira yuko muri Ukraine ibice n'ubundi bigaragaramo aya mabuye bavuga yuko ibyinshi ari Donetsk. Urumva ahitwa Donetsk hakaba hari mu maboko y'Abarusiya. Abarusiya igice kinini cya Donetsk nibo bagifite. Hanyuma ahandi n'ahitwa Zaporizhia naho habaye amabuye y'agaciro, hose ni mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Ukraine. Ariko noneho nkubwiye ngo amabuye y'agaciro abayo, hari icyitwa Scandinium, n'amabuye ari n'amaterral, harimo namwe nanjye ntazi n'ibyo akora, ariko irizwi cyane ni ryitwa lithium. Lithium yo abantu barayicaniraho. Harimo n'andi mabuye y'agaciro, iryitwa neodyme, iryitwa promethium, iryitwa samarium, iryitwa cerium. Ubwo nyine abashimiste nibo bashobora kumenya ngo ibi ngibi bimara iki mu nganda zigezweho z'iki gihe, ariko urutonde rwo ruragaragaramo amabuye y'agaciro abanyaburayi bashyize ku rutonde rw'uko amabuye y'agaciro agera ku bwoko 17 bavuga ko ajya gusa, ariko nanone akaba akenewe muri tekinoloji igezweho yo muri iki gihe. Ariko noneho reka mbanze ndebe aya mabuye y'agaciro impamvu yitaweho cyane. Ukraine bavuga yuko ifite amabuye y'agaciro y'ubwoko 21 mu bwoko bugera kuri 30. Union Européenne cyangwa se abanyaburayi hari amabuye y'agaciro basonzeye mu yo bahora bifuza cyangwa se bashyize ku rutonde rw'amabuye y'imboneka rimwe. Muri 30 Ukraine yihariyemo 20 no ubwoko 21. Ibi ngibi birangana na 5% by'aya mabuye ahaboneka hose ku isi. 5% yayo ni Ukraine yafite. Hanyuma rero muri bya bice nakubwiye bigaragaramo aya mabuye, barakubwiramo ko hari aho bita mu nyanja ya Azov, niho hashobora gucukurwa amwe muri ayo mabuye y'agaciro, kandi aho ngaho naho hafitwe n'Uburusiya. Ariko nanone hari imishinga yahitwa Buz, ndetse no muri Kiev n'ahitwa Vinnytsia n'ahitwa Zitomir, naho ni ahantu hashobora gucukurwa amabuye y'agaciro, ariko bitari ku ngano nk'iyo mu burasirazuba. Aba expert cyangwa se impuguke mu by'amabuye y'agaciro bavuga yuko ubutare buri munsi y'ubutaka bwa Ukraine bushobora kuvamo ibirombe bishobora gutanga umusaruro mu gihe kitari gitoya. Ubundi muri makeya iyo ugiye kureba kuri rya buye ry'agaciro noneho rikunda kuvugwa cyane muri iyi minsi, resources minières z'abanya Ukraine, Forbes ivuga yuko 70% by'ayo mabuye ari mu bice bya Donetsk na Dnipro. Ni hamwe bigeze kurasa cya gisasu cya Oleshnik, ngira ngo abantu baribukira izina Dnipro, ndetse no muri Luhansk naho hose ni mu bice byo mu burasirazuba. Hanyuma rero muri ibi bice bita cyane kuri ubu butare bwitwa lithium, ariyo iri gushakishwa cyane. Hanyuma rero guverinoma ya Ukraine ikaba ivuga yuko iki gihugu gifite toni 450 bya lithium itarakorwaho, itaracukurwa. Toni 450 muri ibyo bice nakubwiye ruguru. Hanyuma rero lithium iyo ngiyo nkubwiye ntabwo iratangira gucukurwa. Uburusiya rero bukaba bufite ibice byo muri Ukraine bwarangije gufata, kandi habarizwamo ubu butare bwa lithium. Harimo ahitwa no mu Burusiya hari ahandi hantu naho ushobora gusanga lithium, ariko n'ibyo bice nakubwiye bya Donetsk na za Luhansk naho muri Ukraine bafashe aho hantu babizi neza ko harimo lithium.
hanyuma rero nakubwira yuko byibuze 90%, 60 kugera kuri 70% bya production mondiale, no kuvuga ngo by'amabuye y'agaciro y'amaterre rare 90%. Bon, Ubushinwa nibwo bwatumye habaho iyi nabyita nk'iyi nkubiri cyangwa se iyi nyota y'abanyamerika kugira ngo bashakishe cyane ubu butare buri rare cyangwa se buboneka hakeya, kubera yuko bari bihariye hejuru ya 60 na 70% byo gutunganya ubu butare. Bituma rero abanyamerika nabo bakanguka, baravuga bati désormais tugomba gushakisha ahantu ubu butare buri ahari hose kugira ngo natwe twipozisione ku mwanya wo hejuru mu bigendanye na technology. Ibi rero nibyo wagombaga kubanza kumenya kugira ngo wumve ngo ese leta z'ubumwe za Amerika nizivuga ngo zirashaka amabuye y'agaciro yo muri Ukraine, zirashaka arangana iki, ahagaze tiriyari zingana iki, kubera yuko ubundi bavuga yuko ashobora kuba ahagaze tiriyari zigera kuri 20 na zingahe z'amadolari. Urumva mu gihe n'ubundi no hano mu gihugu cy'abaturanyi ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri diri yabo nabo harimo tiriyari 28 z'amadolari ya Amerika. Ubutunzi bavuga bati twebwe twaguha ubwo bucukuzi bw'amabuye y'agaciro afite akagaciro. Ni ibintu rero ni wumva ngo muri Jeddah baratana mu mitwe, ni ibintu biba biri seriye cyane, birimo substance. Ikindi ugomba kumenya nuko uyu Zelensky ajyayo yajyanye deal, no kuvuga ngo siwe wagiyeyo normalement, kubera ko nabibakubwiye yuko atigeze yemererwa, we ntago ari mu bagomba kuganira, ahubwo hariyo nabyita nk'umuvugizi, n'abavugizi be abo yoherejeyo, nibo bagomba kwicara ku meza. Ibiganiro byarangije gutangira muri iyi afternoon, birahuza Marco Rubio, hanyuma uyu Marco Rubio akaba secrétaire d'État, ushaka wanamwita Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, arahura n'uwitwa Andrei Sibiga nawe ni Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'igihugu cya Ukraine. Hanyuma ariko nanone inyuma yaho ngaho hariho n'umuvugizi w'ibiro bya Zelensky nawe witabiriye ibi biganiro rero bakaba bari buganire. Nubwo bwose Marco Rubio yavuze ati iyi deal y'amabuye y'agaciro ntabwo ariyo turi bwibandeho cyane, icyifuzo cy'abanya-Ukraine ni kimwe, ntabwo ari kimwe gusa. Mbere na mbere barifuza yuko twasinya ayo masezerano y'amabuye y'agaciro twagira dute. Turifuza neza yuko mutugarantisa yuko uburinzi bw'ikirere cyacu ndetse n'uburinzi bw'inyanja yacu, amazi atwegereye, muzabidufashamo. Ibyo ngibyo birajya gusa n'ibyo abakongomani barimo barifuza. Baravuga ati dufite abantu badusumbirije mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, turifuza yuko niba tubahaye amabuye y'agaciro namwe muze mukadufasha mu bikoresho bya gisirikari, mukadutoreza abasirikari, ndetse mukanadufasha niba ari bishoboka kurwanya iyi mitwe yitwaje intwari ishaka gufata ibice, cyane cyane ubwo baba bavuga nyine M23. Nahari rero muri Ukraine birajya gusa, baravuga bati tugomba kwihagararaho. Byabaye n'ibintu bateguye neza mu ijoro ryo ku ya 10, ni ku munsi w'ejo nijoro kugera no kuri uyu munsi, abanya-Ukraine bakoze bitunguranye, uretse ko bari babipanze ku ruhande rwabo, bohereje igitero cya drone. Nicyo gitero gikomeye abanya-Ukraine bari bagabye kuri teritwari y'Abarusiya kuva intambara yatangira mu kwezi kwa kabiri kwa 2022. Bohereje indege zitagira abapilote zigera kuri 400, inyinshi zagiye muri Kursk, izindi zerekeza muri Moscow. Ku ruhande rw'Abarusiya hapfuye abantu bagera kuri 3, hakomereka abantu bagera kuri 18, bose bishwe n'izo ndege. Ariko izigera kuri 328 niba nibuka neza imibare, zo zarashwe zitaragira ibyo zangiza byinshi, ariko hari ibice byinshi byangiritse muri Moscow, mu murwa mukuru, ndetse no muri Kursk.
n'indi mijyi itandukanye yo mu Burusiya nayo yagiye iraswaho. Hanyuma mu gihe Uburusiya bwari buri guterwa gutyo, nabwo bwateye ibindi bisasu, bwohereje nayo amadrone ndetse n'ibindi bisasu birasirwa kure byaguye muri Kiev ndetse no muri Donetsk, byo byisha abantu bagera kuri 6 bari muri ibyo bice. Urumva neza yuko intambara yo iracyakomeje muri Ukraine, nubwo bwose ku rundi ruhande bari kuganira. Abarusiya bo baravuga bati twebwe turabizi ko biri mu nyungu za Ukraine kuba yashaka amahoro, kuba yakwifuza ko iyi ntambara irangira. Ariko Ukraine nayo uyu mugabo witwa amazina yabo buriya ajya ncanga cyane, uze kureba ukuntu iyo nisubiyemo gutya, uyu mugabo witwa Andriy yabwiye AFP, ibiro ntaramakuru by'Abafaransa, ko icyo gitero cy'abanya-Ukraine cyari kigamije kwereka Uburusiya ko nabwo buri muri pozisiyo yo kuba bwakwatakwa, bityo ko bugomba kwemera iyi assurance abanya-Ukraine bakeneye yo kuba ikirere cyabo cyahabwa, nabyita ko ari nku assurance, no kuvuga ngo tubemereye, tubijeje ko nta bitero bizanyura mu kirere cyanyu, cyangwa se tutazongera kubakubitisha intwaro ziturutse mu kirere, ndetse no mu bwato bwabo bakaba, cyangwa se mu nyanja yabo bakaba bari secure. Ikindi bifuza nuko nubwo bwose baba basinye gutyo, bari Ukraine ikeneye yuko ubufasha bahagarikiwe bw'intwaro ndetse na renseignement nabyo byakongera gusubirwamo, bakareba niba bakongera guhabwa udutwaro tumwe na tumwe, kugira ngo nabo baba bafite ukuntu bihagazeho. Cyane ko mbabwire ko muri iki cyumweru gishize Donald Trump yari yahagaritse intwaro zose n'izari ziri mu nzira zigana muri Ukraine, baravuze ati muhagarike. Hanyuma n'ubutasi, amakuru y'ubutasi twasangiraga nayo muyahagarike, yemwe na Starlink yari yarabatije satellite yo kureberaho ibyo Abarusiya bakora, nabo bayifunze, baravuga ati ubu nta butasi. Bisobanuye ko ingabo za Ukraine kuri front zasaga naho zigenda buhumye muri iki gihe igisirikare kijya ahantu cyabanje kureba, bakavuga ati umwanzi araha naha, turakora izi operation, ibintu bigende gutya na gutya. Hanyuma rero Ukraine yiteguye kuba yakora ibishoboka byose kugira ngo iyi deal icemo, nubwo bwose Marco Rubio we yavuze yuko batari buze gutinda kuri ibi by'amabuye y'agaciro, ariko baraza kureba kuri iki kibazo cy'ibyo bashobora kwemerera Ukraine. Ku rundi ruhande abanyaburayi nabo bari gukubita agatoki ku kandi. Kuri uyu munsi turi kuvugana, umugabo witwa Macron yakiriye abayobozi b'ingabo, no kuvuga aba chef d'état major, yabakiriye mu ishuri, ari ishuri ryitwa École d'Armée muri Paris, niho yabakiririye. Bari kuganira ku bigendanye n'uburyo bashobora gufasha Ukraine, cyangwa se nabo bakirindira umutekano, cyane ko bari mu mishinga ikomeye cyane. Mu gihe Donald Trump yavuze ko yifuza kuvana Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu muryango wa OTAN, nabo barasumbirijwe, barimo baravuga bati Amerika nigenda, cyangwa se yarangije no kugenda, barimo kuyitinga umugambanyi, cyane ko babona ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisa naho ziri gufasha Uburusiya ndetse no gupyinagaza Ukraine. Ikintu bagarutseho cyane, ndetse yemwe hanateganyijwe n'indi nama nanone ku itariki 16, ubwo hazaba hari kubera indi nama i Moscow, no kuvuga ngo izahuza noneho abanyamerika n'abarusiya i Moscow. Kimwe mu bintu abanyaburayi bo bagarutseho cyane cyane Premier Ministre w'igihugu cy'Ubutaliyani, yuko mu biganiro bijya gushaka amahoro muri Ukraine hagomba kuzamo icyifuzo cy'uko ibice Uburusiya bwafashe bwasubizamo bimwe. N'ibintu Marco Rubio ku meza y'ibiganiro, na mbere yuko yinjira ku meza y'ibiganiro ahangaha muri Jeddah, yari yavuze ati abanya Ukraine mu byo musaba mwibagirwe gusubirana
ikintu cyitwa teritwari abarusiya bafashe, ibyo mu byibagirwa. Gusa abanyaburayi muri izo nama zose barimo barateganya yuko bagomba kubwira barifuza kubonana na Donald Trump, bakabonanira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo bamusabe ko yabafasha gusaba Uburusiya ko burekura bimwe mu bice, kandi ubwo burekuye bimwe mu bice byo baba bari kuvuga n'ubundi ni bya bindi birimo y'amabuye y'agaciro, ariko ni Uburusiya sintekereza ko bwabirekura, nta nubwo bwigeze buvuga yuko hari gahunda bafite yo kurekura aho hantu, cyane ko bo banarangije kwemeza neza yuko ibyo bice bafashe barangije kubyiyomekaho, kuko bakoresheje n'amatora ya kamarampaka byitwa referendum. Abaturage bo muri ibyo bice bya Donetsk na za Luhansk bose barangije kwemeza yuko ari abaturage b'u Burusiya. Bivuze neza yuko ubwo amahirwe yo kugira ngo Zelensky ukomeza kuvuga ngo ibyo bice biracyari ibya Ukraine kugira ngo azabigaruze bisa naho bigoye. Reka ne gutinda muri ibi ngibi, ibiganiro ntabwo raporo yabyo irajya hanze mu by'ukuri ngo tuvuge ngo ingingo zose baganiriyeho n'izi n'imyanzuro yafatiwemo n'iyi gusa. Igihari ni uko amasezerano yo Kiev yari yohereje intumwa zo kugira ngo bemerera Amerika ko basinya amasezerano. Se amasezerano arasinyirwa i Jeddah cyangwa se ni ibintu bizasaba ko izo nama yabiyo nababwiye yuko delegation y'abanyamerika itegerejwe muri Moscow ku itariki ya 13 ku munsi w'ejo bundi, ko turi kuri 11, ndetse n'abo banyaburayi nabo bifuza kubonana na Donald Trump bidatinze, nabo barifuza kumuganiriza kuri ibi ngibi. Ese ayo masezerano yo kwegurira amabuye y'agaciro Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaba ari hafi gushyirwaho umukono, cyangwa se biracyasaba izo manevre nyinshi? Mu gihe izo manevre zitararangira, haraba harashwe hangahe muri Ukraine cyangwa se mu Burusiya, harabapfuye abantu bangahe? Ibi byose nibigaragaza yuko intambara isenya itubaka. Nitwa Trésor Pierre Chanel, wakoze kudukurikira. Ntibibagirwe gukora wa mukoro woroshye cyane. Niba ukunda ibiganiro byacu, niba unkunda muri rusange, kora subscribe, hanyuma ukore like, ukore na share, nibigukundira unatubwire ibyo wakwifuza ko twakwameriyora mu biganiro byacu. Ciao ciao, ndabakunda.